Nitwa Aline Itege, ubu niga kuri kaminuza yitwa Southern New Hampshire University under Kepler Program. Nkaba narize muri College Don Bosco de Rushaki, icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye 2013-2015. Icyo nakunze cyane niga muri College de Rushaki ni imyigishirize yaho, aho abarimu ari inararibonye ndetse bakaba bashyigikira buri munyeshuri wese bitewe n'uko intege nke ze zingana, akazamuka akagera ku rugero rushimishije. Ibyo ndabivuga kuko twagiye turi abanyeshuri, ariko bamwe ugasanga bafite intege nkeya, abandi bari hejuru. Gusa igitangaje ni ukuntu abarimu bashyigikiye buri mwana wese, aho abanyeshuri bajya gusoza icyiciro cy'amashuri yisumbuye mu bizamini bya Leta bose bafite amanota meza, baratsinze neza, cyangwa se icyo nakwita passing grade mu rurimi rw'Icyongereza. Nitanzeho nk'urugero, njyewe nasoje muri College de Rushaki icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye mfite amanota 8, cyangwa se icyo twita aggregate 8 mu kizamini cya Leta, ndetse na bagenzi banjye bari bafite amanota meza. Ibyo byadufunguriye amahirwe ndetse n'amarembo yo kuba twakwinjira mu bigo bikomeye, aho buri wese byamuhesheje amahirwe yo gukurikirana inzozi ze. Nkanjye ndi kwiga muri Southern New Hampshire University, hari abandi bari muri Kaminuza y'u Rwanda ndetse n'izindi kaminuza zitandukanye, ndetse n'abatubanjirije bari mu mirimo itandukanye, kandi byose babikesha urufatiro rwiza ndetse n'imyigishirize myiza ya College de Rushaki. Icyongeye kuri ibyo, ntabwo muri College de Rushaki bita ku myigire yonyine, ku bumenyi bwo mu ishuri gusa, ahubwo bafasha n'abana bakabaha uburere bubafasha kubaho mu buzima bwo hanze y'ishuri, aho babasha kuba muri sosiyete. Ibyo babikora binyuze mu maclub, aho babasha guteza imbere impano zabo nko kuririmba, gushushanya, siporo ndetse n'ibindi bitandukanye. Abana bakiga kubana neza muri sosiyete, bikabafasha kugira ubuzima bwiza no hanze y'ishuri. Ikintu kimwe nabonye kitagendaga neza, cyane cyane ku ruhande rw'abana b'abakobwa, twari dufite dortoir ntoya cyane, aho twabaga navuga ngo twari ducushikiranye mu madortoir. Ntabwo twari dufite ubwisanzure, kandi iyo dortoir nubwo yari imwe yari yegeranye cyane na dortoir z'abahungu, ukaba wagira nk'ubwoba bwo kuba wasohoka ugiye gukaraba wambaye swime, bikagorana, bigatuma tutisanzura ngo tugire umutekano mwiza mu myigire yacu. Ntekereza ko icyo kibazo kiramutse gikemutse, ibyiza tuvuga ubu ngubu twakuye muri College de Rushaki byakwikuba inshuro nyinshi cyane, navuga ngo ntabara. Rero muri rusange ndashimira ubuyobozi bwa College de Rushaki ndetse na diocese ya Byumba muri rusange, mbashishikariza gukomeza gutanga uburere bwiza nk'uko twe twabuhakuye, ndetse n'ubumenyi ku banyeshuri bagakomeza kurerera u Rwanda, tukazagira abana bavamo abantu bakomeye mu bihe bizaza. Murakoze.